Baş abi senin başa baş olma. Giye kuva bazı iki ki. Nes. İki ki rüçur uzuvse, nda bu gibi habitat. İçambeli. Bir şey giye kuma hitamo yaç. İçakabili. İço navuga. Nitkui humu kol. Harişot kwa kol. Sibzon? İçaga tat. İyi çöme sendi video ile mapogiti çağır. Tuga çöme kat kwezi. Niho avoka revaivo il kolektif. Nukuvuga ngo, reveye rusange. İtangira kuri reveye kugiti çağır. Na çöme sen kakuyo, ga çöme kakakuyo, ga çöme kakakuyo. Tuga hura tukakuyo. No, no, da şaka kubaba zikikini. Kugira ngo tuje muri pratik. Apana teori. Genda uçoma kori kuri telefon. Uçoma kori kuri sosyo medya. Uçoma kori kuri zanjuti za. Uwa mganya ori wara çöme sen. Ugarure mu cyumba cy'amasengesho. Dore kibazo cece y'imperuka ifite. Cece twakira hanga. Ariko vie privée. Ubu bisho tubajije aba basore bose baza bavzina. Ibihe bagira byo kwiherera n'Imana yabo bonyine gusa bonyine. Ukabibaza wabona ba. Ariko uwo mubaza umwanya cyometse kuri telefone. Baza bicura mu rukerera. Umasa 10 ikintu cyose cyambera kangukiye ni telefone haja kureba takangukiye kuri bibilia takangukiye apfukamya senga akangukiye kuzareba gusa fwi fwi hano kuntu baza none urambira ngo revive iraturuka he ugomba guhindura imyitwarire nimbo kenere revive Yesu niwe muzabibu urishana byose birajyana na mahitamo yawe swate kuma cyangwa gutoha nuko ucome kuko Nu çoka. Basabe kongera amashimenshi cyane. Barakoze cyane. Imanya turashima Imana kubera ko dushoboye kuba hano. Ndashimira Bishop kandi yadutumiye. Cyane cyane ndashima ko Imana yabyemeye twavugana nawe kenshi cyane ariko biratunanira kugeza iyo tumusaba araza uwo arabishobora ngenda ndeba zenda impamvu twatanga tugomba kuzirwanya rero turashima ko Imana yatuboneye muvuge ngo amen fashe tuhe amashimenshi cyane cyakabiri ndashimira mukozi w'Imana pasteri inongo ageza mwumva gusa ariko nari ntaramubo ariko igiterane naramukurikiranye cyane agiye mukurikirana numva afashije ku bintu byinshi uyu munsi ho yakoze igitangaza uyu munsi yakoze igitangaza asifiwe asifiwe jantangara ko abantu baba bagitinda kubidatinda muri iki gihe abantu bakije simbizi uriteme ijyanye n'uburyo wakunda ababyeyi bawe n'uburyo wakunda umudamu wawe ko bizaba ari bisa abantu bagutinda ku cyane sibora kishije ariko bagize neza reka ndebe abakozi b'Imana mbere y'uko baje gukora umurimo baza bapfukama abadame babo bakabarambikaho ibiganza mbere tuje kubwiriza turi kuje gukora ikintu icyo ari cyo cyose ukabanza ugaca bugufi akakubwiza azamura amaboko nagiye ntandukanye ibihe byose nakoreye Imana mbwiriza ariko mbiterwa no gusohoka nihuta ukabona amasaha yageze byose nakiba kaje kwiriza ariko nkaje gusanga bitandukanye n'igihe naciye bugufi madame wanjye akazi
nubu niyo mbwiriza dahari nzana umva hari kintu gikomeye cyane mbuze ariko niyo abari hose uko ntaraha abazi gahunda yo nubu ndabizi ko hari kurikira hari ubu kara interese niba hari ikindi kintu gikomeye cy'ishuti magara ya mbere ku isi iriho ishuti ya mbere ku isi umugore wa apana madame gusa kuvuga ngo ni mugore wanje n'ibindi madame wawe my friend ami ishuti magara je bino mfite ibyo bibi taho bizaba uvuga ngo ame mwongere cyane haleluya nimubivane mu nzira Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo amasengesho yawe atazagira inkomyi umuntu wenyine ugomba kuyafunga akayadadira ni umugore wawe wakwitwa gute ko uri umukozi w'Imana cyangwa wakijijwe utemerwa na madame n'abana bawe n'abana umuhungu wanjye ari hano hari igihe ngomba kubwiriza ngomba kuza ndeba ko bemera ko bahamye ko papa bizavuga mu kuri mu rugo bazaba bahamya gute ushaka kubabaza bazaba bahamya bishop mwagize neza ikindi cya kabiri abantu batagomba gutindaho ni ukubwiriza hejuru kuvuga hejuru y'ubusutsi nabonya teme z'ingora mu matema ba niyo mbisha agarara kubera ko ubu byose ntubwigisha ububamo novuga amahame y'ubu byose te gute ariko ndagira ngo ndebe nimba turi kumwe muhaye mu nkurikira mbuvuga ngo amen mwongere kandi amen aye mokozi wetu ahimidiwe milele alaboshere yo tangula halaba tala ariko dashimye ko mbonye matari yo muvuge ngo haleluya ariko nano ndatanga muvuge ngo bwana asifiwe milele na milele yesu kandi kandi mutareba neza mu kanya gato nzaba ndangije ariko natangaye kabisa yo tuseme bwana asifiwe milele na milele bwana asifiwe igituma navuze ngo ndashimye ko nabonye matayo nta mahizi nzamwe namwitaga nda mahizi nagiye bujumbura muri pisima cyo revera mudaheranwa niwe wari pasteri waho na representante France bakora igiterane noneho bagashira hanze maze mbona umwana w'umuhungu hawiri akaririmba nkamubonera mukeye akirukanka twari hanze akirukanka musozi wose akagerera nkabona aragarutse nuko ndabiyabe wese noneho maze pasteri mudaheranwa ari iruhande rwanjye uyu muhungu ninde uyu ninde nje nzamenye umuntu uzi nkurura mu mwuka yavuga kankurura kanzana nkamunza yambwiye ijambo ndaseka ku ntebe ndabanza ndaseka twararangije ndamwegera uwitwa nde nitwa ndamarenze wahi ngo aje kuvuga umudugu nusanga neza irafatanye n'uwiwanyu sibo nama abonye na metre mukunda icyo gihe nimba ngiriza akanya gato tukaza kuzina hano noneho nanatekereje muvuga ngo bwana asifiwe
Nari natekereje ngo uyu munsi habi gisirimba cha babishope na bapastor. Milele na milele Yesu. Hallelujah. Hayala baba. Hayala sha. Huri apuri apuri sukiri piri. Ubutumutinye habi kibazo ra. Pima. Asifiwe Yesu. Ubu byutse ka bwatangi. Mwekirize ngo amen. Ariko gasinogagaza babishopega naba ngiye gukora ibikomeye. Ejo nagiye kubwiriza ahantu hari yahirye. Baba jene bari hano. Ndababwira ngo nibaza babzina basirimba. Baza basirimbira kuri sujet de prière kuko igisirimba na masengesho sukubzina niba ari indwara muhaye muhudumia muyibzinireho ko mwana umva neza niba ari ubuvyuse mu buvyinireho imana iza yumva mu ijuru n'imigeri muvuga ngo ubuvyuse muri urusengero ibyo rero nitugeraho turaja kubzina tubzine duhudumia ubuvyuse huduma vuga ngo amen. Wagize neza bishop warize neza watwohereje uriya musore aratutwika kimisaga kwaza tubiyoborwa iyo byagenze mufate bibiliya dusome mu izina rya Yesu akanya gato gusa mu minota mike kugira ngo tujye guhimbaza Imana muvuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya Yesaya igice cya 52 umurongo n'uwa mbere umurongo n'uwa mbere Yesaya ahandi reka nitonde tuganire buke Yesaya 52 umurongo nuwa mbere kanguka kanguka wambare imbaraga zawe siyo nahabonye kera bibiliya zanyu haravuga ngo kanguka kanguka wambare imbaraga zawe siyoni ambara imye ambara imyambaro yawe y'umurimbo Yerusalemu umurwa wera fukuhereye none utakebwe nuwanduye atazongera kwinjira ndagira ngo mutinde kuri iri jambo rivuga ngo kanguka kanguka wambare imbaraga zawe isomo rya mbere twavanamo hano niringiri hariho ibyo dufitiye uburenganzira hariho ibyo nakwita le droit zacu hari ibyo nakwita ubutunzi bwacu ibyacu tudafite tugomba gusinda kuko iyo somye hano Yesaya arahanura hano uri bwoko bwa Israheli arababwira ngo nimukanguke nimurangiza gukanguka nimugende musingire imbaraga zanyu dore aho ziri aho zimanitse umwana niwe kuzamba muzambarire uvuge ngo amen aha niho nashatse kugira ngo tubanze turebe ububyutse ni negera sha ndagira ngo baba gusingira uburenganzira bwacu tutagize gute tutarasingira kuko ubuvuze niyo ntebe imana yateguri itorero rigomba kuba iyo utarimo uba wicaye aho udakuriye kuba none kuvuka rero ni ugusubira nico gutuma yababwiye ngo zuka ugende ufate ikoti ryawe wambare imbaraga
iyo tuvuga ubuvuze mu itorero kituvuga ico dusabiriye tuvuga no tuvuga kutabibamo no kutabisingira ni ikibazo kandi ndavuga ubuvuze wewe kugite cyawe kububayeho ukumeze ni ikibazo ubuvuze rero seki mu gusubira n'iza restoration gusana kwakira uburenganzira kwakira imbaraga imana yakugeneye kuva kera zikaba iki zikabiza niba mwumvise muvuga ngo amen mwongere cyane amen bisho hari ikintu nabonye inzitizi ya mbere zibiri ziterambere zikomeye kuruta izindi inzitizi za mbere zibiri zikomeye ziterambere ni iki icya mbere ni uguheba vuba ni ukuvuga ngo wasindwa none wongera wasindwa n'ejo wongera wasindwa n'ejo bundi ukavuga ngo birarangiye abo bivuyemo nicyo kintu cya nyuma niyo obstacle yanyu iza yicare isi umuntu wese uheba vuba akumva ko byamurangiranye ntako azabera inzitizi ya mbere ikomeye reka mbabwire umukristo agwanye na Paul akamukubita hasi iyo aramubwiye ngo sha wibeshe iyo nguye mbagize mbabwire ni ukuvuga ngo ntugomba guheba inzitizi ya mbere mu buzima bwawe nimbura umuntu udatwarana ngo urwane none wongera urwane nutsindwa none umenye ko uzatsinda ejo ufite ikibazo gikomeye inzitizi ya kabiri ni ukunyurwa vuba kumva ko wageze aha byarangiye uwaminuje uwashoje byo muvuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya kumva ko waminuje mureke mbabwire umutunzi w'amafaranga menshi azagira za miliyari akumva asa naho afite igiceri kimwe uwo muntu wumva ko agifite igiceri kimwe azakomeza atunge ariko wumvise ko miliyari zagezemo akicara agashyira kuguru kukundi ejo bundi azakena uzwe vuba abantu menshi baranyuzwe yavuga kundi mirimwe igitangaza kirabaye yagira iki niki ngo nageze muri somi ninde wakubwiye ko bibiri aho ugeze ntaho uragera uracyari hasi ugomba guhora n'inyota ya buri gihe niyo mpamvu umuhanuzi Yesaya yavuze ngo kanguka wambare imbaraga zawe kanguka ugere aho utari warageze hari ibindi biririya biri hafi ugomba gusengera amen amen muri izo nzitizi zombi ni iyihe wahuye nayo abahungu banyuzwe we ayiwe tuva mu bwiza tujya mu bundi bwiza paje z'imana zirakomeye cyane bishope yicara hano ubu yabona ukuntu urusengero rumaze kuzura mwakikije akumva ngo yarashitse bado ikibazo cya mbere cy'itorero rya Yerusalemu cyatumye imana ibakubita nuko bagiye muri principe yo kunyurwa kuko arababwira ngo muzaba abahamya i Yerusalemu i Yude i Samariya mugere ku mpera y'isi ngo batangire gushinga paruwasi ya mbere ikomeye yakuba amaze kuba bishop intumwa zimukikije ati uwo ava ahangaha yajya ati nimuba kubita amakofi maze Sawuli azinga umugozi yageza kubita umuntu yamukubitira akirukwa akagahagarara i Samariya mugamuzi kukubita muze kunyurwa vuba uyu mwanya kera mwumvise ko mutaragaya ni Yudeya ni Samariya ni impera z'isi ukumva ngo kera byashitse no ntahuragera imana iracyashaka ngo uve mu bwiza ugere mu bundi bwiza hari indi ntebe imana yaguteguriye ugomba kwicara utarageraho ubu byose ni iki ni uguhora uva mu bwiza ujya mu bundi bwiza hari abantu bazavuga ngo njyewe ndabyutse njyewe iki ni iki leva urimo hari ubundi byutse bugutegereje sibyo aho uzagera hari ubundi wari wasengeraho Paul yageze ko ndakubaza wari wagera aho Paul yageze
zuka wambara imbaraga zawe zikurimbira kanguka wambara imbaraga zawe zigize gute zigutegereje ngico ubuzutse nukuva mu rwego usinye indi ntabirimbe imana ishaka kukwicazana Johnny Chamber icakabiri ubuzutse ubusuzumira hehe niye usuzumira ubuzutse ni ibice bibiri tuzisuzumira icambere uzasuzumira umuntu ko ari mu buzutse yabaye nk'utera intambwe umusuzumira ku buzima bwe imbuto uko ubuzima bumeye imbuto imbuto ubundi reka mbereke iyo usomye mu bijyanye n'umwuka wera bawugereranya nk'inuma inuma rero ibifite amababa abiri ntabwo inuma yagurukira ku ibaba rimwe rimwe rirasemboriza imbuto izindi zigasemboriza iki zikerekana iki impano bigakunda bigakora imbuto ni iki ni uguharanira kugenda winjira mu shusho ya Kristo iyo ni revival ya mbere icya kabiri ni ukugenda winjira muri power ya Kristo ukuboko kumwe gukora kw'imbaraga za Yesu ukundi gukora kw'imbuto ngaho usuzugura ni ukuvuga ngo ubuzutsi bufite n'itorero ryageze mu buzutsi ugomba kubanza kureba impinduka ziri mu buzima ni izihe warangiza ukareba n'impinduka zo mu buryo bwo gukorera Imana kuko impinduka zo mu mbuto zerekana ishusho ya Yesu ku bana naho mu mpano zikerekana power ya Yesu ku bana ibi byombi rero bigomba kujyana reka mbereke umwanditsi umwe yaranditse gutya aravuga ngo igihe uzumva kuri umunyabyaha ngo nicyo gihe uzaba ufite ubuzima bwiza mu mwuka nimwumve namwe contradiction igihe uzumva kuri umunyabyaha nicyo gihe uzaba ugize gute ukiranutse igihe uzumva ko ukiranutse uzaba warapfuye bivuga iki bivuga ngo igihe cyose uzumva ko hari akantu katagenda ngo mana mbabarira isengesho rya mirafukama amaraso yawe data neza mana mbabarira ni ukuvuga ngo uba ufite vie spirituelle iri nziza niyo mpamvu revival yo yaje habaho repentance yabo haba kwihana buri gihe kera itangira habaga indarasa buri muntu wese agize ngo yinjire akumva ko ari umunyabyaha mana mbabarira yose yamwe mana mbabarira ni uguhora kuri robine uri mukaraba ngiyo revival naho itari mu buzutse uza ugenda gutwa amavuru mutagatifu umutagatifu reka mbereke iki kintu kugira ngo munumve hari karamu mufite aho kugira ngo murebe revival uko ibimeze kuri karamu kidogo mbereke ukuntu uko nabigenza murabona nk'ubu hano ko murabona niki gihari nagize nasharatiriye ku rupapuro abari hari yako barabibona okay reka nongere ngaraga hari icyo wayibona hano kuko utabibona dore itandukanye iyo ubuzima bwejejwe agatashe gatoya kagiye kaza kabona iyo bwabaye icura burindi ikizakwereka ko ubuzima bwawe uri muri revive uzaza umenya nimba akantu kose kagatashe gakozeho kagaragara hari abantu babaho pe nubwo yatukana nubwo yahangana n'abantu nubwo yakwiba nubwo yagira akumva n'umutagatifu ariko undi yasitara kundi gusa amuganda sinobabyenda namukomerekeje ra ukazi usigara wisuzuma karara nagize gutya sinoba namubabaje revival izabira aho ngaho karara dasinziri muvuge ngo ame ama mwongere cyane haleluya ariko ikindi revive izikora si ukugenda ikukangura ikwereka uko ugomba guhagara izi yakitiva imbaraga zigakora mu itorero ubwiza bw'imana n'imbaraga z'imana zigatembera zikagenda haleluya abo twajyanye muvuge ngo ame mwongere cyane ame ubu buzutse
ibi byombi naje kubisobanura nyuma ibi ko ari bibiri ndaje kubisobanura reka mvuge icya gatatu niba mwankurikiye muvuge ngo amen nababwiye ngo sinzamenya kwigisha ijuru ubuvyutse ariko ndarango ko turajyana ko muragenda musengera icya gatatu asifiwe Yesu asifiwe Yesu icya gatatu ubuvyutse n'umusaruro y'imbuto iba yarabibwiye ubuvyutse n'ibisaruro urasarura ntabwo ari cimeza ubuvyutse n'imbuto ugira gute gusarura nubona ahantu habaye ubuvyutse uzamenye neza ko hari imbuto yabibwemo haleluya uzamenye neza ko hari imbuto yabibwemo nagira ngo ikintu kiza kintangaza munkurikira aha hantu ndashaka kwavuga akanya gatoya n'uburyo Yesu yari umuhanga ukomeye cyane cyane Yesu yaratangaje yageze aje kwigisha isomo tazana ingero zo mu ijuru akazana ingero zo mu isi nje nize pedagogi nabaye umwarimu imyaka myinshi nibyo uburezi nibyo zinize habe no muri universite mu vrai pedagogue azazana amasomo akayasobanura bijyanye n'ibyo umwana haye yumva niyo mpamvu tuzatuzana materiel didactique ibikoresha umwana akabibona kugira ngo yumve isomo nimba hari umwarimu wa mbere wari ukomeye wabaye ni Yesu umunsi umwe agiye kwigisha hejuru yo kwizera yatangira kuzana za formule zikomeye iriya arababaza gusa mwumva ukuntu Yesu yageze asobanura arababwira ngo bigishwa ati he ninde muri mwebwe umubyeyi umwana yamusaba umutsima akamuhereza ibuye patito biragatsindwa birakanyoro ibuye nimutekereze namwe mama kuriya yamwigishije umwana wakamusaba umutsima yamara akamutamika ibuye hari uwo mubyeyi wabaho aramubwira ngo ntabwo bizabaho tibizaba biranagatsindwa ntibyabaho yaho yamusaba ifi akamuha inzoka ati ntaho namwe muravuga ko ndaho hari umubyeyi wahereza umwana we bene ibyo bintu arambwira ataho none ko muzi guheza ibyiza muri babi mwebwe mukamenya guhereza abana ba bije bose bo mu ijuru muri kamere yanjye ndi mwiza ko mwanumva none mwe muri babi mukamenya gutanga ibyiza kubera imbabazi mu gihe njyewe ndi umubyeyi amemeta mwiza ni gute nabima ibyo mwasabye ati se ko mwanumva ati mwe muzaza musaba rero ntimukaze mugenda mushidikanya muza mumenya ko mwasaze umubyeyi uguhereza akakurya umwana agize gute aguhereza noneho mbereka iki kintu rero iri jambo nageze ndisoma nkiri umuseribateri sinaryumva nuba batarasha abatarabyara ati mpaye muryumva kubwirwa amakuru nibyo wiyumviye nibyo wiboneye biratandukanye umwana wawe aza gusaba ikintu ukaza wumva imbabazi imisonga kirava mu birenge ikazitukura mu mutima siko bimeze kurya rero konfikera yabyumvise nkuko yarabyaye kurya biza bitikura ukabona umwana wawe hagira gutya ukaza wumva bihaye bitikura niko iyo utangiye gupfukamo habwira ngo data wa twese uri mu ijuru we nabaza yahagira aza yahagira iyo wumvise bene iryo somo neza kwizera kwawe kuza guhagarara neza muvuge ngo haleluya umunsi umwe agiye kwigisha isomo ryo kwirinda kwiganyira kuko yari azi ko abantu baziganyira uko bizamera kose ubuzima buzagorana aza kwigisha hejuru yo kwirinda kwiganyira nimwumva amasomo ya Yesu ukuntu azafatwa nuko muri na cumi araza afata abigishwa bagana cumi n'abiri ati nimumperekeze dusohoke ariko yari umugabo uzubwenge Yesu barimo bagenda ngo ashike hano barahagarara ati rimwitegereze abona inyoni ko zirato zirariye abaza abigishwa ati iki ni inyoni zigira umurima
hari wabonye yishwe n'inzara zigaburirwa na none muzamwiganira ngo muzarya iki munywe iki nuzazuja kwiganira uzureba inyoni murumva yari verse biblique nimuvu mwari mukomeye aratambuka ruhi ati banka witegereza ururururabo ararebye ati habe na mama bishope ntabwo ari yambara rose imeze gutya ntabwo ninde uzi urudodero rugira izine rugira tayeri none se urudodero rwa nawe ati ntawe izine turayizi se aho muri mwese hari wari wambaye ikureri isa gutya ati nda uzarugira iminsi ingahe iri kuma imana irwambika ku minsi ibiri gusa rukuma yita ku rurabo ninde ufite agaciro wewe neza ni nkaho yagize gutya ngo muzasubire mwiganyira mumbwe ngo haleluya uzongere muwongeze tena kweri kweri mumbwe ngo ame Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ese ko twajyanye. Birenze urugero. Ishomo ryo kutiganyira riba ririnje. Ariko ndumvise aba. Isubire rero sha. Noneho naratangaye. Umunsi umwe ndimo medita kuri iri jambo. Nari nkiba kimisagara. Ubu ngiye kurangiza mu mbabare. Noneho paye medita kuri iri jambo ndasohoka gutya mpagarara oya ntinda ariko ndi meditaho nani sose gusa nani medisa kubera ibyo nabonye mpagaze guca ku muryango ariko umuryango apano ku muri usohoka hanze muri salo umuryango werekeye ku gikona aho madame ateka batekera n'umukozi noneho ngiye kureba gucya mbona ubunyoni muzamubona bwa bunyoni butaza butinya buto buto gutya buraje neza kampagaze imbere ukampagaze imbere ngasinga ijisho ugasinga ijisho karasimbuka karasimbuka ngahari mbona karatoyi ngo njye kwitegereza mbona ko karatora indete z'umuceri zagiye zitaka numva umwuka arambwiye ngo tegera nkwigisha ati yezu niki cyabwiye ko kano kanyoni iwawe ko byeze niki neza kabiri kazanye kama kayoborwa neza niwanje ngo pa nica kabiri niki cyabwiye madame wawe kuja guteka umuceri yaguze n'ifaranga mwaguze izi ndete zikava ku nkoko zikagwa hasi ni ukuvuga ngo ce n'est pas un accident hari uwo yagombaga kubatekera mu karya hari n'ibigomba kwera kugira ngo n'aka kanyoni kagire gute kari numva mu karambwiye ati ni uko imana izihingira inyoni n'abantu batagira icyo bafite izigenda ikareka abafite amasahani yuzuye bikagenda bitibuka bitibuka abantu nabo bakagira bagatoha nubona umuntu araje ngo imana yankozeho kugira ngo uyu munsi numve ko nakubenisi ni byatibutse hehe nizandete zavuye hehe ku nkoko ni ku imana ije gato ariko noneho ibijyanye n'isomo ryacu umunsi umwe ariko ndangiriza kuri urwo rugero arazi bashike arabasohokana ate se iki niki ati ni umuzabibu ibi bihari niki ni amasha mwabibonye uyu muzabibu uraha ni n'aya mashami ngiye kubasobanurira njewe ndi igishitsi ndi igiti nije muzabibu nyakuri iki gishitsi nico kimana kwa kikagera hahe mu butaka nico kivoma mwebwe amashami abandi mwese muri iki muri amashami dora gakiza kishami nuko gakomeza gafashe hehe kugishitsi iyo ritanyutse rikavaho birigendera gute rirumba agakiza kacu niki nuko bikomeza nuko uvuga ngo ishami ntirigiraho rivoma rigomba konka ibivuye hehe kugishitsi aha icya kabiri amazi atemba mu gishitsi ntabwo yatandukana n'amazi leseve itemba hehe mu mashami yigishiki apana kwizera yigishije kwirinda kuganya yigishije ubuzima bwa gikristo bw'ubuzutse ikiza kibuzana
nubuhora uri connecte mu bundi buryo ubu buzuse ubuzima bwa gikristo nubumana wonka mu mana nima mwandu se muvuge ngo amen mwangara cyane amen nu kuvuga ngo ubu buzuse si kindi nubuhora muri connecte nubuhora ucomese kandi ntabwo wavana umana hano urabwonka uburi da connecte waracomokorowe uruma nimba ushaka kongera kandi ko utoha comeka comeka comoko comeka comoko kugira ngo udetermine icuri cyo uzureba eta yawe uracomese cyangwa uracomoko mbabwira iki kintu imana yacu ntabwo ari imana ya maji ni imana ya mahame c'est un dieu de principe umuntu uri connecté we agira umana muri uri deconnect ico bacometse uzafana umwuka yanigishije kuzaza tuja mu buryo bwa pratique ngiye kubabaza iki kintu mwese iki kintu cy'ubuzutse ndavuga ibintu nka bitatu ica mbere bishingiye ku mahitamo yacu ica kabiri ico navuga nitwiha umukoro hari ico twakora sibyo ica gatatu iyo ucometse indi video rema ku giti cyawe tugacomeka twese niho bavuka revival il collectif ni ukuvuga ngo reveye rusange itangira kuri reveye ku giti cyawe nacometse nkakuye gacomeka kakuye gacomeka kaka twahura tukaka noneho ndashaka kubabaza iki kintu kugira ngo tuje muri pratique apana teori genda ucomokore kuri telefone ucomokore kuri social media ucomokore kuri za nshuti zawe wa mwanya wari waracometse ugarure mu cyumba cy'amasengesho utinde icumwe cyose uri wenyine nuvamo ukimeze uko winjiyemo uzavuga ngo ijambo ry'Imana soko aba twajyanye bavuge ngo amen mwongera cyane amen dore ikibazo cece y'imperuko ifite cece twakira hanga ariko vie privée ubu bisho tubajije aba basore bose baza bavzina ibihe bagira byo kwiherera n'Imana yabo bonyine gusa bonyine ukabibaza wabona ba ariko uwo mubaza umwanya comese kuri telefone baza bicura mu rukerera umasa 10 ikintu cyose cyambera kangukiye ni telefone haja kureba takangukiye kuri bibilia takangukiye apfukamya senga akangukiye kuzareba gusa fwi fwi hano kuntu baza none urambwira ngo revive iraturuka he ugomba guhindura imyitwarire nimba ukeneye revive uvuye ngo haleluya nashaka narekeraho revive reka utahanika ikintu iva hehe Yesu niwe muzabibu urishana byose birajyana n'amahitamo yawe swate kuma cyangwa gutoha nuko ucome kukonga nucuka nakurikiye bishop ejo bundi ahagaritse indirimbo aravuga ngo gucuka kose gucusa ugomba gucusa ngo gucusa kose kugira gute kurasha konka kurasarira ucukije umuntu biragorana mureke ducuse ninde bagucukije kuri Yesu nucuka uzibonera igitangaza ubuzima bwawe bwose buzadepanda nuko bacutse Yesu ntaza cusa ahora twonse revive barayonka Soni chaka angahe na buzi. Vugi chaka. Gire kusobu. Fiwe milele. Asi fiwe milele! Mumateka yose muzanyuramo. Yose tuzareba. Umuntu wese ufite revive. Hari ibanga agomba kugira. Ndabaha Yesu. Naratangaye. Nigiye kuri Yesu. Iyo usomye muri Luka igice cya 21 umurongo wa 37 na 38 nimwumve
Bibiliya zivuga ngo yageza yirirwa mu rusengero iminsi yose abwiriza. Siko Bibiliya ivuga? Ngo bwakwira akaja ku musozi wa Elayono akarara senga. Ikintu cyantangaje iminsi yo. Nimuvuga mwese. Iminsi yose. Iminsi yose. Nukuvuga ngo aramanutse avuye ku musozi wa Elayono ijoro ryose. Arashe ngo agere hano mu rusengero atangiye gukora. Amasaha y'umugoroba yaba ngo paf agasura kandi akazamuka akiruka. Yashika ku musozi wa Elayono agapfuka amasaha 12 agatogota akavuga. Akumva inyoni ngo twi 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 twi. Burake akaja mu rusengero akaba arahagurutse agasura akiruka akaza mu rusengero agatangira agakoma. Yarangiza abwira agasura kandi akazamuka ku musozi wa Elayono. Ni ukuvuga ngo yararaga muri connection akirirwa muri ministry. Nimurebe sasa ubuzima bwa Yesu. Aho Yesu yabaye narabigenzuye. Taho tasengesho publique muzasanga kuri Yesu cyane. Kari. Tasengesho riri publique muzasanga kuri Yesu. Ukereste gusa ikiri publique yagaza ko yari gutanga order. Yageze atanga amategeko. Muzasome n'igihe yageze kumva yaraza. Yaramuhamaga ngo Lazaro! Sohoka! Lazaro yamazamu. Muzasome n'umusagaburira babandi 5000. Yafashe umugati gusara gushimira. N'imbaraga zo gutegeka uzivana aho warayifuka. Ngiyo revive. Revive ni ki nibifatika n'ubuzima buhindutse yaraye yonka bakabona ubumana buteye ni gukora mu mbaraga zikomeye sibyo ni hari babibonera hanga hari kwa rahora mubahe uzubuze ukuvuye abaririmbye murare kuri za matera 5 mwirorosa ibirengetse 6 ugone kuva saa 3 ubyuka indi saa moya amazu babambuke n'uwikubita hano akaba ari utangira muri ministry uvuye mu birengetse neza matera n'amashuka amaze ngo ijwi risohoke ryirukana abadayimoni bavuge ngo ame mwongere cyane haleluya uzuva uba waraye abagabo no gusengera ibiryo batakwishobora ngo kera twabisengeye kera ngo kera Imana yarabyejeje ayigarara natanga ah uwo nguwo uzakamira urugo rwawe nimusubire ku mavi nimwongere mu connecte satana arabizi nigeze gusoma ikinyamakuru rimwe kivuga gutyo ngo satani yakoresheje inama arangije gukoresha inama ngo abwire abadayimoni biwe arabohereza sinshaka kuja muri organization y'ibyo satana aza akora arabohereza arababwira ngo mugende mubuze abantu gukizwa mu kontrole ya Afrika Amerika isi yose nimira abantu gukizwa abadayimoni baragenda ngo barimira biranana ngo nyuma baje gutanga raporo ati batunda n'insengero ziruzuye ati okay ziruzuye ati yes none dukore gutyo ati okay ubwo byuzuye mwayishuwa aho nga reka tugire dutyo mureke insengero zuzure ariko ntizigisho zitutwara baba abakristo bari inefikasi batagira icyo bamaze ati niki mubabuze guhura n'Imana yabo mubahindure bise nimara kubahindura bizi niba dakonnectinga n'Imana bazaba insengero zuzuye zitagico zitwaye ati none tubagire gute mushire ibiba okipa muri telefone muri computer mu modoka huzureza amajurno niba zaza bagira ha nibindi nagira ngo aracagira kucya kuja guhumiriza aba yakuse muri telefone nibindi ibisigaye bazaba buzuye insengero batagira ico bagira gute batutwa aba pasteli babaye bizi abavuga butumwa babaye bizi ndabyemera neza byose biragize cyo tugomba kuba ariko nanone ugira icyo ukora ariko utuje imbere y'Imana ugira umwanya wo kumva icyo Imana ikubwira mushake
tumaze kuba ba computer gusa nabi imishinga simvuze ko ari mibi imishinga izivuka mu masengesho numara kwikora isengero turi isengero baba twajyanye mu kavango ame uboni Yesu nimba yari umwana w'Imana kugira ngo ashobore murimo kuri yisi yageza ararasenga none we uzatekereza ngo uzabigenze ariko noneho naratangaye muvuge ngo asifiwe muvuga cyane ngo asifiwe umunsi umwe narimo medita hejuru y'ijambo numva umwuka arambwiye ngo ndashaka nkwereka imbaraga z'amasengesho mu buzima bwa Yesu ati Yesu reka nkwereka ibihe bikomeye byiwe ati no ngiye kuvuga bike icambere amaze kubatizwa muri Yorodani na Yohana umwuka yamujyanye kugira gute gusenga arangije abona gutangira umurimo yakoze imyaka ingahe itatu ministre y'imyaka itatu yatangijwe niki ni minsi 47 ikintu cyose kizagira imbaraga bingana n'amasengesho wakemvestishije ah yereka imana mana dore ministry ngiye gutangira public mana mana ministry imana iramwemerera muzasome biravuga ngo afikarira ngo ashigarira ya ngo yuzuye imbaraga z'umwuka ni ukuvuga ngo yari yabanje gusenga yari yashizemo ikindi cya kabiri kamvuge gusa ndangizaho agiye amaze gukora ministry yagomba guhitagamo abazasigira umurimo leadership yose ikomeye ni succession sibyo mbere yuko ahitamo 12 yafuye kwa matoranya ngo ufite experience nagendanye nabo maze kubamenya never aja ku musozi gusenga amasaha 12 atoranya abantu 12 nuko uvuga ngo buri muntu yari kwamusengera isaha imana ikamwereka nuko uvuga ngo umutumwa agomba gusiga yabanze itangizanije n'iki amasengesho kuko succession gutsimburwa naho byarebe amaze gucungura itorero mwumve neza amaze gucungura itorero sibyo niki yari sizemwe umuraga igice cya 17 cya Yohana yakoze iki yari sigiye amasengesho aravuga ngo ma muzasome kiriya gice cya 17 cyose aravuga ngo nakubahishije mwisi naje ngarura cya cubahiro nari ngize gute nari mfite nsenge yaba ngaba wamba nsenge n'abandi bazaza ni ukuvuga ngo umurage yasize icyo yadutwikirije niki namazanye reka rero nkubwire niyo unaniwe ni gituma ukibyuka satana atarakwisha azagira ngo aturuka agasanga amasengesho yaratugosehereza narezire tuzabugezeho nutayirindisha amasengesho uzaba ufite ikibazo ubone Yesu reka mvuge eglise primitive itorero rya mbere siyo yatsimbuye Yesu murebe igituma ryagize revival iyo usomye muri byakozwe n'intumwa igice ni cya kabiri murongo wa 42:47 haza havuga gutya ngo bahoraga iteka ryose bahu bakumva iby'intumwa bagira gute bigisha bagasenga bakamanyagura umutsima iminsi yose ko muranumva noneho ni mu gice cya kabiri ukagenda wagera mu gice cya gatandatu satana amenya ko ari ryo banga ngo amara kumenya ko ari ryo banga ateza ikibazo mu itorero rya mbere habazamirimiri naho gani impamvu zo kugira ngo zirangaze abigishwa batakaze papasi batakaze umurongo ngo abapfakazi babagira iki batangira kwivovota twebwe ntimuza mutugira gutya n'ibindi intumwa zibazabimenya ati yo tipe shitane yinji aho kurekura bahamagara itorero ryose nimushaka abagabo b'ubwenge bicare kuri uyu muri twebwe tuzakomeza kubwiriza ubutumwa no gura gute no gusenga iyo barangara kido ngo habaye babaye bizi bari batakaje ibanga ry'iki yarebaye abadi yakoze baza bakemura ikibazo satani baba bakize itorero rya mureke mbabwire nishake ndekera aho ngaho urebye mu mateka yose
ya revival yose ya revival yose tahantu haba ya revival abantu batari konete abantu bose marizanye bazanye ubuzutse n'amatorero yagize ubuzutse na matorero yarafite ubusabane buri direct babaye amashami afashe kumuzanye kose aho muzabire bicanye masozo kubera iki tugomba kubiharanira kuko ubuzutse nico gisubizo kuri generation nico gisubizo nimba tukiri kumwe reka mbumve muvuge ngo amen mwongere cyane amen nasomye mu byakozwe n'intumwa ndatangara igice cya kane mu murongo wa 23 kugeza 31 musome aho hantu ikintu cyantangaje hano reka zenda mbere ikongera ku gice cya kane reka mbahebukeya ibyakozwe n'intumwa ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere bahawe isezerano ry'ububyutse muzahabwa imbaraga umwuka wera nagira gute nabamanukira igice cya kabiri revive irabaye pentecote ububyutse buraje igice cya gatatu imirimo y'ububyutse itangiye kugaragara petero na yohana ngo bagende ku munsi umwe kuja gusenga umuntu ubanye n'ubumuga arasharabwa ati ngawe duheze ifeza ati ifeza ni zamuntu dufite haguruka mu izina rya Yesu ube muzima binjiranye mu rusengero umujyi wose uranyeganyeze wose uranyeganyeze ngo unyeganyega abatambyi n'abandi barabafunze ngo babafunge barabakubise icyo ni igice cya gatatu barabwa ati ntimuzongere kuvuga ibijyanye n'uyu mugabo n'uyu Yesu muzabireke bageze mu gice cya kane igice cya kane bamaze kubacecekesha babakubise bagize sinashatse kujya kure ngo baje gutanga raporo mu bantu barababwira ngo batubwiye ngo ntituzongere kubwiriza ubutumwa bwiza kandi baduhanye ngo ntituzongere nimwumve isengesho basenze musome muri icyo gihe ntibavuze ngo mana kubita bariya bayobozi bacecekesha bavuze bati iyo usomye ariho nsoma gusa igice cya kane murongo wa 23 kane 23 ibyakozwe n'intumwa bwana sifiwe ibyakozwe n'intumwa haravuga gutya ngo kane 23 nuko barekuwe basubira muri bagenzi babo babatekerereza ibyo babwiwe byose n'abatambyi bakuru n'abakuru nabo babyumvise bavuga n'ijwi rirenga n'umutima uhuye babwira Imana ati databuja ni wewe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose kandi wavugiye mu kanwa ka sogokuru za Dawidi umugaragu wawe ubivugisha umwuka wera ngo niki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'abantu batekereza ibyo busa abami bo mu isi bateje urugamba n'abakuru bateraniye hamwe kurwanya Uwiteka n'uwo wasize ko baratanga raporo kandi koko Herode na Pontio Pilate hamwe n'abanyamahanga n'umuryango w'Abisiraheli bateraniye muri uyu murwa kurwanya umugaragu wawe wera Yesu uwo wasize 28 ngo basohoze ibyo ukuboko kwawe n'ubwenge bwawe zategetse mbere byose bitaraba 29 kandi no nimwumve isengesho kandi none mwami Imana reba ibikangisho byabo uha abagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe bashize manga rwose ukiramburira ukuboko kwawe kugira ngo ukize gukora ibimenyetso n'ibitangaza mu izina ry'umwami wawe Yesu Kristo bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushitsi bose buzuzwa umwuka we bavuga ijambo ry'Imana bashize ndashaka kubabaza nimwumve iri sengesho bakubiswe babacecekesheje ntabwo basengeye opposition mana urabona aba bantu ukuntu byagenze barwanije umurimo nawe nawe ubamenye ubiyiteho uhondahonda imitima yabo uyihindure babareke yuko bameze bamenya ko kwisi ntakundi izahindura ni kwihora izarwanya ubutumwa bwiza ariko igisubizo cyazo n'imbaraga zibari ni revive irababwira ngo wowe gusa wirambura ukuboko ukomeze gusa
uduhe kuvuga ubutumwa dushize iki mama urambura ukuboko gusa gukora ibitanga ureke itorero ry'ubuzima itorero ri izo mbaraga ziva mu itorero zidacacikesha ibiri hehe ibiri hanze nuko uvuga ngo aho ico bashaka kwerekana nuko revive nico gisubizo ku message de priere duhorana iyo muvuze bwaje bukagera mu itorero ibisubizo byose bibonye reka mbere mana ye mwijuru ukareba hano kimuza mukoma amashi kimuza musenga kimuza mutanga amaturo kimugira umutware wo kuba kusengera kimugira gutya uzi ikibazo bafite ni ikibazo cha revival revival nije izasubiza ibyo bibazo byose bazatanga ntawo bahase bazaza batega amaboko Frank atiri wavuze induro sibyo bazaza bitabira amateraniro ntawo basunitse bazaza bumva gusa saa 11 batangire kwa kumuriro bahagire bavuga ngo tuje mu nzu y'Imana ibi byose muza muhora dutanga amatangazo twinginga ikibazo dufite ni revival ntabwo ari abantu umunsi revival yaje uru rusengero rwaza rwuzura abandi bose bakagerera asifiwe revival ni igisubizo mu buryo bwose buri social ibi duhata ni mukundane cyagire ko banyakamwe oya nibi ngi pastor yari kwavuga imiryango yanyu ni mukunda abadambe banyu revival yaje waza nari ngiye kuvuga amagambo akomeye asifiwe ba bagabo bataza bamenya kuvugisha abagore babo neza ntamenye kuba yamukubita na bizo buriya ni ikibazo cya revival mureke mbabwire iki kintu munumve neza muvuge ngo haleluya hari abantu baza bavuga ngo ngo jenda uburinganire nibi uburinganire ntabwo buzanwa n'amategeko uburinganire buzanwa n'ubukristo kuko icisha uburinganire ni icaha ikigarura uburinganire ni ikinesha icaha revive yishe wera imbuto za gikristo usa na yesu iyo usa na yesu uburinganire buba burimo ninde wambwira ngo nigishe kumva ko nguko nakwitwara kuri madame ata no mubabaza iyo mubabaje mbababaye uburinganire bwaruzuye je nzavuga ngo ubundi mu itorero uburinganire ntabwo akabaye icitegererezo cuzu ni ukuvuga ngo revive iyo yaje mugenzi wawe angana arakuruta ureba mugenzi wawe akuruta iyo ni revive ariko iyo ugihaye wumva ko wikunda wikururira n'ibindi revive iba yapfuye iyo yaje haza urukundo nta muntu waba iruhande rwawe ngo abe imfubyi uri wenyine ngo yumve ko ari wenyine uhari urukundo za mbuto ziraza revive ni igisubizo reka nakubwire revival izana n'umutekano wose umunsi revival yaza abapolisi boryama mu nzu bakaruhuka none aba bantu bose biba bakazana umutekano muke bakijijwe bose bagakizwa n'imana ibintu byose bubandi bugashira n'ibindi muzarebe imijyi yose yatunganye ni imijyi yageze mu butumwa igakonvertisa bajya baburiga bose iyo bakijijwe umutekano se mu buki wose ugaturuka hehe ni ukuvuga ngo nitutange ubutumwa revival niza izaba igisubizo ku itorero izaba igisubizo ku miryango izaba igisubizo ku gihugu imana ibagirire neza mwakire ubutumwa bwande bwa kristo yesu reka nakire bishop aze niwe uja kutuyobora muri cya gisirimba cy'abashumba uwe ngo haleluya imana ibagirire neza turabakunda cyane god bless you merci